Cyane. Mwana wa, wabaye iki? Imisatsi yawe yagiye? Mami, ntabwo uzi ibintu byambayeho buriya. Kuva naza kukureba. Anje, umeze neza? Mami, ni bwa buzima nyine, mbese uriya mugore arandembeje. Mwana we, kunteye ubwoba. Reba ukuntu usigaye unangana none. Iyi nda irarya. Anje, mwana wanjye, mbabarira umbwire, ninde wakogoshe? Ni uriya mugore. Nese yaba ari inde? Cyagiye buriya navuye kukureba, nageze mu rugo yaranyishe, yaranyishe. Ati iki? Naratashye, ndangije ngeze muri salo ngo ngwino hano, ndagiye ngo uvuye he? Namubwira ati rero mvuye kuzana imiti nari ndwaye, nawe wari ubizi. Ndicara hano, ndicara nyine ngira ngo ni bya biganiro bye bisanzwe agiye kuntonganya bigashira, mbona azanye umukasi, yaranyishe. Uriya mugore ni shitani. Aciraho amakanzu. None se ubu urarya utambeshye? Ndarya. Anje, urarya? Ndarya pe. Ntabwo bakwima ibiryo? Anje, ko nteye ubwoba, mwana wanjye. Ndarya, ariko nyine bingeza aha, byarandenze nyine nanjye. Ariko uriya mugore wa papa we ni shitani koko, atinyuka kogosha umusatsi wawe, ntasoni? Yaranyishe, na ubu ngubu no kuva mu rugo no kuza kukureba nta gahenge kuko adahari. None se wari uje iwanjye? Nari nje kukureba. Ese kuki utabanje ngo umpamagare? Nawe ati buriya ndagusanga mu rugo, kanze niriwe nkuvugisha. Anje, unteye impungenge. Uriya mugore ageze aho agukata umusatsi wawe. Aha ntibyoroshye. Nyine nanjye nari ngiye kuri botike, pake yanjye yari yashize, nari ngiye kureba ko nabona y'amayinite. Yesu we, mwana wa, ubu se ndakurekura koko utahe? Njye ndabona unteye impungenge pe. Reba njye, nubwo nibana, reba ukuntu ungana, ariko urebe ukuntu umeze. Aha ntibyoroshye pe. Ubuse Ntibyoroshye, nanjye iyo nje kukureba mba numva nataha pe, kuko uriya mugore. Ariko aribeshya, arye njye ibi arabigukora agahe gato, ni njye nawe, sibyo? Komeza wihangane, imisatsi ni ikimera, izamera. Igihe tuzaba twarasuranye papa wawe, nzajya nkujyana muri salo buri cyumweru, sibyo Anje, mwana wanjye? Nibyo. Si tugiye kujyana mu rugo se? Kambyihore by'amayinite, n'ubundi ndaba njyayo, twigire mu rugo. Twigire mu rugo, n'ubundi uraba ujya kuyagura. Ahubwo si ikibazo, ndakwakiriza iki? Si ntabwo nari nkwiteguye. Oya, nta kibazo. Ariko ntabwo nabura Meze icyo ngura. neza, mami. Yanjye. Inda yawe noneho ndi kubona utarya, ni igihe cyo kumbuye ngo aricyo mpita ngutegurira. Mami, meze neza, nta kibazo. Oya. Nariye. Anje, ushobora kuba umbeshya, uriya mugore akwima n'ibiryo. Ntabwo nakubeshya. Uri kwanga kuntera agahinda. Ntabwo. Ndi mama wawe, jya umbwiza ukuri. Ntabwo nkubeshya, meze neza, nariye. Ni igiki kindi agukorera nyuma yo kuyakogosha imisatsi? Ni igiki kindi yagukoreye? Ibitutsi byo ni ibintu namenyereye, byo narabyakiriye, sinavuga. Kunkubita byo noneho inkoni ndya. Aragukubita? Ntabyo uzi, arankubita biteye ubwoba. Kundi wazaza uriya mugore wa papa we nkamwemeza. Oya mami, reka ibintu bibanze bijye ku murongo, bigende neza, ubundi nawe erega nanjye ni igihe gito ibi ngibi akabinkora. Ariko nyine si uko ntaza ngo reba, ariko twateranye ibyo twamukorera, ariko ikibazo papa wawe. Nicyo kibazo. Sibyo, twe tugomba reka turwane urugamba rwacu bucece, mu ibanga ryacu. Mwana we, wihangane, si uko nkwanga pe, urabizi narakubyaye, ndagukunda. Aya ndabizi. Icyo turwanira urakizi. Ihangane uce muri ibi byose, ariko nawe ntugatuma agera n'aho agukubita. Kugutuka ndabyumva, ariko ntagagukubite. Nese wamukora iki? Nta kintu, uramureka nyine. Ese we kuki udashaka ubwenge bw'uburyo wamuregera, ukajya ubibwira papa wawe mu ibanga nyine, nk'ubwira boss? Njye ntinya kubimubwira, mvuga se ubu none nagenda akamutuka, ego noneho ko yahita anyirukana muri ruriya rugo. Uzi ko ari byo, agiye mu kazi noneho yakwica. Yanyica. Mwana wa, shinga iryinyo ku rindi. Kanihangane nkomeze. Nta kigeragezo kitagira iherezo, ariko umunsi namaze gufatisha papa wawe neza, uriya mugore nzamwemeza. Nanjye Nizere nzabigufashamo. ko uri kwiga. Ni we uri ku ipanu, niwe ari gukaranga. Nizere ko uzamfasha tugakora ikintu kimwemeza, sibyo? Nibyo. Anje, uransezeranyije, mwana wawe? Ndabigusezeranyije kandi na cyane. Nimba njye nzamuteka bufiriti, nimba simbizi, mwana wa, sinkavuge byinshi, turi kumwe, twigire mu rugo nk'abakirisitu. Ndakureba urangana bisi. Iyo mpamvu ntari ibindi birashira. Mwana wanjye, nimba numva simbizi. Bari gutwara ese? Gutwara nta burenganzira yagusabye? Ariko se kunda kare buryo ubona ari byakugeza. Erega ndi umugabo wawe sha, niyo wava hano ukagenda ukajya he, abagabo benshi babona, ariko ntabwo babona umugabo nkanjye, ko njyewe ndi unique. Umugabo ufata amaboko akayishyira ku rutugu rw'umukozi ni umugabo udasanzwe. Ese buriya bintu byawe ko wakoze ukora akabona gusa, ariko chérie, kunkunda nibyo bituma ushobora gukora ukarakara umuntu kuva mu gatondo kugeza nimugoroba. Ese ubwo ni urukundo? Ntabwo nzongera kugukunda. Eh? Niba ari ikibazo kuri wowe. Hano icyo si cyo nabuze. Sobanurira ikintu cyatumye ufata akaboko kagashyira kuri uriya mukozi Anje, nicyo nkeneye gusobanukirwa. Wigeze umubaza impamvu? Yimbwire nyine, niyo nshaka. Ahubwo burya kukubona nanze gukora ikosa mu maso yawe. Ngomba iki? Nangiye kumukubita urushyi. Yari yakoze iki? Ariko kubera ko Wari ugiye kumukubita urushyi, ariko kuki umbeshya? Hariya ngo abantu mwize muzi ubwenge. Ngenzi bwa gakondo. Uzi ubwa gakondo? Ndabuzi nyine. Ariko basi uzi ukuntu usetse gutya nkabibonamo ntuza sha chérie. Mbabare. Mbabare. Eh. Kugira ngo se ubwo se uzi ko nsetse nishimye. Aherura. Urantutse? Ngenda kubyinira chérie. Ndakubyiniriye chérie. Chérie, ntabwo nagutuka. Mu buzima niwe mugabo nzi pe. Ndarakara ukamenya uburyo ngirisha ibyo, ariko chérie nubwo nyine mbirengeje, ariko byarambabaje, kariya kantu ntabwo ari sawa. Reka nkubwire ukuri kwabyo kandi ukunyumve, sinjya nkubeshya. Urumva uriya mwana naramubaje, nageze hariya duhura arimo yomboka. Ndamubaza: "Uvuye hehe?" Arambwira ngo avuye guhaha. Nta kintu yari afite se? Ndamubaza: "Ese ni gute uva guhaha? Amahaho uzanye ari hehe?" Arambwira ngo yabibuze. Ndanjye ndamubwira ngo: "Urambeshya, iyo uvuye guhaha ntabwo uje womboka." Ndanjye ndamubwira nti: "Rero wa mwana w'umukobwa we, uracyari muto." Urugize gutya mbere. Burya nari ngiye gutunganya umusaya we kugira ngo umurebe Reka neza. turebe example. Hanyuma ukamusubiza neza. Nyine bikore. Noneho nibwo nari maze kugira, ngira ngo wasanze njye mutunze n'urutoki. Wamufashe ku rutugu? Namufashe ku rutugu, ndangije ndamureba. Reka, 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 narabyiboneye n'amaso yanjye, wari umufashe. Uretse wenda ibyo gukeka, wikeka, kandi gukeka ni icyaha. Ndangije ndamubwira ngo: "Wa mwana we, uko gusohoka kwawe kwa buri kanya na buri kanya bizakuviramo imbwa yiruka. Nushaka uzamubaza." Kandi njye naramubaje, akambwira ngo ntacyo. Ese tumuhamagaye hano tukamubaza, ibyo bintu yabigusubiriramo? Muhamagare, njye nta bujajwa ngira, mvugiraho, muhamagare wumve ko ibyo bintu abikunda. Anyway, Yaba wowe nawe. uretse ngo Gusa ikintu kimwe. ndategereje rega. Reka nguhe ikintu kimwe. Chéri, reka nkubwire. Chéri, ntituba turi kumwe tuganira n'uriya mwana urimo umubwira ya magambo yawe umu Ntugira nte? Ariko Wabirangije? urugero, hari ibintu mubwira nkumva nagusubiza, nkubwira ntituza, ariko nkaba ntagusubiza mu maso ye. Ye, nyine. Kuko mbikoze kwa ari ugusuzuma. Noneho nanjye kuba ndi kukubaza ibyo uriya mukobwa uri kumwubaha. Uretse gato, impamvu ibyo mbikubwiye, reba kumuhamagara aje hano ngo twaginge ku bintu nk'ibyo ngibyo, mubaze ngo cya gihe ngo kuki ngo basa ngufashe ku tungo twari turi mu, urumva ibyo bintu Si wowe wari ubivuze se? ni ibintu ukwiye kunshyira imbere y'Imana. Si wowe wari ubivuze se? Chéri, uri hagati, nguha agaciro, nawe ujya ukamba. Ikindi, buriya kintu kimwe kimbabaza, iyo umbwiye ngo kariya kana, ngo wumva mufatanyije umugabo, birambabaza cyane. Chéri, ikindi nashaka kukubwira, kandi ntumpakanire, narebye nsanga kwirirwa wicaye hano mu rugo bishobora no gutuma utekereza nabi, ndetse nanjye ukantekerezaho ibitambaho, ndetse ukanasurwa, ugasurwa n'inshuti mbi nanone. Ariko uzambabarire, ntuzagire inshuti z'umugore. Ariko ntuzagire n'inshuti z'abagabo, kubera ko utazatuma nawe ntekereza nabi. Ndashaka kugushingira ikintu ukora. Ngo iki? Ndashaka kugira ngo ugaragare cyane muri kampani. Reka, ntacyo nshaka, mbabarira. Ariko sha, urabanjije urabisasira, utazagira inshuti z'abagore. Urabanjije urabisasira, ntuzagire inshuti z'abagore, ntuzagire inshuti z'abagabo. Ndashaka kugushyira mu mwanya wa kampani, ubwo wowe maze ngende nirirwe mu kazi, usigarane urugo, wirirwe. Ku Mana yanjye, ariko Ntabyo nshaka. Fabiola, my sweetheart, nkubaze: ubu ndamutse mfuye urupfu rutunguranye, utari wakandagiye no muri kampani ngo urebe uburyo ibintu bikorwa hariya, utari wajya yemwe no mu ayo matafari, ntabwo uragira ngo urebe uko bikorwa, ese ubu ndamutse mfuye wamenya ibyo kohereza hehe? Nyine inshingano. Ndavuze ngo, urumva, ndavuze ngo ugomba gusohoka hano mu rugo, ukajya uza mu kazi, tukajyana tukanagarukana, nta kindi. Noneho ugeze ku kwinginga, ndumva bingoye. Nese nkora iki, Fabiola? Nkora iki ahantu hose ko Ariko uru ni urugo rwanjye. Njye ntabwo twabanye nje kugira ngo mbe umukozi wa kampani yawe. Njye naje ahangaha nk'umugore wawe, ntabwo ndi umukozi wa kampani yawe. Ntuzi ugasanga ibyo mu rugo byapfuye, uzabimbaze cyangwa umbwire ko wandongoreye kuba umukozi wa kampani. Ese nakomeje kwicara mu rugo gusa? None nkakwitaho, nkaguha keya, nkagukunda, nkagukundwa, ndetse niba ubona ko ari inshingano ntuzuza neza, yewe nabikosora. Ese izina kurezi? Icyo nashaka no kwiga wicaye hano, ibyo ngibyo birahagije. Ikindi kandi, itegure guhera ku wa mbere w'icyumweru gitaha tujya tujyana ku kazi. Nibyo, si tukari umwanzuro nawufashe. Chérie, umva. Binkwere nyine nabyo, nk'uko wankuye nk'umugore wawe, binkwere nabyo njye mu kazi. Njye nzi ko ndi umugore ariko wawe wo mu rugo. Ibyo bindi by'uko wapfa n'ubundi wanze ko dusezerana bizaribwe n'inyuma. Nzundi byamarira iki ko nari umugore w'isezerano, ntundi umugore uri aho ngaho nyine. Reka nirire ukore cyane. None se reka nkubaze, nidusezerana nzavuga ngo ujye gukora tujyane? Mbese nibura ko naba afitemo n'uburenganzira, ubundi Mbese ugeze ku- ndi igiki se? Ndi umugore Ubu se nyine wo mu rugo. Imyaka yose tumaranye nigeze nkubwira nabi, nigeze ngutunga urutoki, nigeze ngira aricyo wigeze unsara kikwima? Eh? Wambabareye kweli. Ikindi, kwirirwa muri ubu rugo rero, reka nkubwire, ni nabwo kariya kana kagukorera amakosa ugasanga ugiye hariya mureba nyayingwa, ariko uramutse ukarekeye hano ugasanga imirimo kayitunganyije. Umukozi nawe yambereye umusaraba. Ibyo yakwica byibura ngo ute hano ku cyo wabyishe. Wagira ngo ni umwana w'umugabo wanjye cyangwa se umugore w'umugabo wanjye. Eh? Uzi ko numva Hmm? Ntacyo. Inkumbuye mu rugo. Mfane karibu mwana wanjye, shase. Nimba nawe urahakumbura, ngiye kwirungura iba ryahanyiciye se. Leta rero n'igihe ntinya kuguhamagara ngo nkuganirize, nawe ugatamfata. Nanone ako akakumviriza. Gusa mwana wowe ubuzima buzarangira. Bizashira n'ubundi biri kugenda birangira. Birangira kandi mbona ari kugukorera iyicarubozo. Umuntu utinyuka akakogosha, umuntu utinyuka akagukubita. Nta kibazo, bizashira ibingibi. Imisatsi se, imisatsi ni ibimera n'ubundi se. Igihe tuzaba turi kumwe uzaza unyitaho. Ariko aribeshya. Hari igihe azamenya uwo ndi we. N'ubundi ni vuba. Mwihorere. Ahubwo se kuvuga ko ari ugutaruka mwana wa. Gahunda nagutumye uyigeze he kuri papa wawe? Ntabwo ubizi, ahubwo izo story nibagiwe kuzigutera. Wari kubimbwira se mwana wanjye? Utazakora imikino ukavugira amabanga yacu tuvugira hano kuri telefone. Ego ko ntabwo iryo kosa ntanarikora. Uriya mugore usa n'incira, iryo josi azahita arikata. Ntabwo nabikora kuko ego. Kuko ntiwamucika na telefone atamenya umuntu mwavugana. Wabona aba yanateze udufata amajwi mu nzu. Yibaza twumvishe. Anje, iryo joro ntabwo nzi ko waramuka. Ni ukuhita amenya imipango yacu, ubwo nyine bikaba Ngaho biravuye. nyibwirira rero aho ugeze ibyo nagutumye kuri papa wawe. Naragiye mfata ifoto, ninjira mu cyumba bose bagiye, umugore niwe wari uri hanze. Ninjira bucece, ndangije nyishyira munsi y'umusego. Bagiye kuryama arayibona. Mu gitondo ansanga hanze ndi koza ibyombo. Papa wawe? Yego. Arambaza ngo iyi foto urayizi? Ndamubwira ati yiheze. Ndamubwira ati ntayo nzi. Buri munsi ahora abimbaza. Umunsi umwe anyicaze muri salo, narangiza ngo iyi foto urayizi? Ngo ko nta wundi muntu unyinjirira mu cyumba. Ndamubwira nanjye sinjya ninjira mu cyumba cyawe. Ndamubwira ati ahubwo n'ikindi, uwo mugore sineze no kumumenya, sinshaka no kumumenya. Simuzi. Yego, ndamubwira ati ndamuhakanira, ndamubwira ati simuzi pe, ntuzongere no kumumbaza. Araceceka, ariko buri gihe urambaza uriya mugore, byamukoze ku mutima ku buryo nanjye mbibona ko atitiye. Ukabona nyine afite ukuntu yikanzemo. Yarikanze ku buryo ahora ambaza iyi foto yageze aho ute, aba yayihishe arayigendana. Ariko umugore nta kintu yamenye? Oya, umugore we nta kintu. Nanjye nabishyizemo ubwenge koko, nabishyizemo ubwenge. Aha, intambwe ya mbere twatangiye kuyitera. Twarayiteye pe. Tugiye kumujagaraza, tumukoreshe amafoto. Ikibazo se nakomeza kubona aba menshi azavuga akavayo? Icyo kizaba ikibazo, azahita n'ubu aranyeka, ariko ntabwo nyine ntagamenya ngo ni ibiki. Hoya we, ntuzatume hari umuntu ugutitiza akubwira ibintu ngo wemere. Yego. Ujye uhakana Ntabwo ntamwemerera. Utsembe, utsembe, utsembe. Niyo bagufatira icyuma hano, ujye uvuga ati "Shku, shku, shku." Icya mbere ubatsindisha, ntugera mu cyumba cyawe. Nahagera. Uvuga ngo bose ukubizi nagera mu cyumba cyawe, mabuja ntaba ari hano, ntajya mu ntebe. Aha, ubu tugiye kwiga umutwe wa kabiri rero w'akandi kantu uzakora. Tuzabigenza dute? Gusa ubu ntabwo twafata indi foto ngo nongere nyimutege, wenda nyishyire nko mu ikote yambara, kuko uriya mugore ntabwo akunda kujya mu makote ye ngo agiye kureka reka. Ntabwo mutegurira imyenda se? Ntabwo. Niba hari igihe ndeba papa wanjye nkumva agahinda karanyishe, arabyimenyera. Ni ivaze yazanye hariya. No kuri WhatsApp. Ndumva twese tugowe na so ntiyishimye rero nimba ari ibyo. Yishima iki se ko ari uko niba ari ukubura uko agira nyine, simbizi pe, sinamenya uko mbivuga. Ariko ndi kwiga ubundi bwenge. Tugiye kumuvanga isura ijya ihora yirepeta mu mafoto, bimucange, azakanguka. Ahubwo buriya ifoto ngiye gushaka nkoresha yanjye ya kera. Cyane, ubwo azibaza ngo yatura. Noneho icyiza haje na musaza w'umugore we, ntabwo ubwo urumva azaza dukeka turi babiri. Ubu yaraje. Yaje kuhaba se? Yaje kuhaba. Ku Mana yanjye! Yaje kuhaba pe. Iyo mburamumaro y'umugore noneho yazanye na musaza wayo. Yaramuzanye, ariko musaza mba mbona ntazi ibintu bye, ngo dutembere, ngo Nibyo bakubwira? Ibyo bambwira. Mwana wa, iyo ngegera y'umuhungu itazagukoraho. Reka reka. Noneho nkeka nakwiyahura. Subizwa ngo ufite Oya, umwana. ntabwo ibyo bintu nabikora, mami. Kameze gato ku gahungu. Karaho kaba kambwira. Kagira akazi. Bagashingiye ngo niba ari ibiki bikora, sinzibuka ibintu bamushingiye. Mana we yanje we, noneho ibibazo bimbanye byinshi. Anje, uwo muhungu uzamukizwa n'iki? Mami, nzicunga, nanjye ndi mukuru. Anje, reba umusozi turi kuzamuka, mbabarira tudahananuka, ndakwinginze. Yego. Uwo muhungu ari kwa mushiki we aranezerewe, mbabarira wewe ntumwiteho. Anje, bazagushuka. Bijya, ntabwo bazancuka. Simpari ngo nkwiteho, mwana we. Ntabwo bazancuka. Yarambwira ngo dutembere, nkamubwira ati wapi, akambaza ngo nise ngo twasohokera heza, nkamubwira ati ni ahantu nzi. Nagasohokane n'ubusa iyo mana. Ntabwo Anje, nzabikora, wapi. Nawe namwica. Mwese nabicana. Ako gahungu kirinde, menya urugamba turiho. Nanjye ntabwo nakibagirwa Mwana wa, icyanyereka. umva nkubwire, ibintu ni bibiri. Hari ukugira buriya buzima bwose papa wawe afite, ibyabamo byose bikaba ibyacu, hari no guhitamo ako kagegera, kuko umunsi twamaze gusubirana papa wawe, bariya bazahinduka abanzi bacu, urabizi. Yego. Urumva rero umwikururiye mu buzima. Turumaze kuba agakobwa gakuru, ibaze yaguteye inda. Oya, ntabwo nzaya. Nyine tuvuge birabaye, urumva umugambi wacu twaba tukiwugezeho? Naba nkwishe. Waba ugisenyeye muramukazi wawe, ko umugore wa papa wawe yaba noneho abaye nka muramukazi wawe. Uri kumva ikosa waba ukoze? Ibyo rero nujya ubitekereza, umutima ujya ukurya, umenye icyo dushaka kugeraho. Nzaza mugendera kure. Irinde iyo ngegera. Ubundi nk'ubwo yaje kuhamara iki? Simbizi, n'uriya mugore wabishyushyemo ngo bamuzane. Okay. Wejya wigira umwana w'umukozi wo mu rugo, injiji, umunyacyaro. N'uwo muhungu nakoze ibyo gusohoka, umubwire ati ngiye iwacu ni mu cyaro, ibyo bintu simbizi. Wigire nyine inzanga, twe tugere kuri deal yacu. Ndakwinginze mwana wanjye, ntuzantere agahinda ka kabiri. Oya, ntabwo nabikora. Sibyo? Ntabwo nabikora pe. Ahubwo twavuze byinshi, nibagirwa no gushaka icyo nakwakiriza. Oya mami, njye meze neza, navuye mu rugo ndiye, ahubwo njye numvaga nkumbuye kukuryamaho. Nkigo byonyine. Byonyine. Kawize, mwana wanjye. Oh.